rute mukundwa we ukurikiye ubutumwa bw'ibyiringiro by'umugisha ndagusuje ubuntu n'amahoro biva ku mana datawa twese no ku mwami wanjye Yesu yesukirito bibane nawe guhaye ikaze mu kiganiro cy'ibyiringiro by'umugisha uyu munsi ntabwo turibuze gukomeza mu cyigisho cy'ubuhanuzi tumazemo iminsi aho tumaze iminsi tureba iby'ibyago birindwi by'imperuka biboneka mu gitabo cy'ibyayishuwe mu gice cya cumi na gatandatu ubwo twabibonye ubushize ahubwo nifuje yuko twasubira inyuma mu gitabo cyo kuva tukahareba ubuhamya bwa mose mbose imbatayimana ahavuga uburyo yarukutse jenoside yakorewe abaheburayo iki gihe hakaba hari nyuma y'uko aba bamaze igihe bari bamaze igihe mu buretwa mu myaka y'uburetwa ubu buretwa mu by'ukuri bukaba bwaratangiye bwaratangiranye n'abanyegiputa nyuma y'uko yosefu mwene yakobo yaramaze kugira inama farawo y'uburyo yahingisha imyaka myinshi cyane bakabasha kurenga imyaka irindwi y'inzara yagombaga kuzaza ikayogoza igihugu icyo gihe bibiri tubwira yuko yosefu yahawe inshingano yo kuba yashyira mu bikorwa uriya mushinga wo kwitegura imyaka irindwi y'inzara yagereranyijwe n'inka z'irindwi z'iminano ndetse n'imyaka irindwi y'uburumbuke iyabanjije yageranyijwe n'inka z'imishishe zaje kumirwa n'inka z'iminano ubwo tubibona muri bibiliya Yozefu rero mu gushyira mu bikorwa uriya mushinga we bibiliya tubwira yuko ngo yahingishije imyaka myinshi ahingisha ingano nyinshi yubakisha ibigega byinshi ni uko ubwo igihe cy'inzara cyateraga abanyegiputa babashije kujya kugura ingano babasha kubona imyaka ntibagire ikibazo ariko amafaranga ngo aza kubashiraho ubutunzi bubashiraho Yozefu ngo basaba ko batangira kujya batanga amatungo yabo nayo barayatanga inzara y'imyaka irindwi urumva yuko atari yoroshye cyari igihe kirekire noneho bigeza ntaho mo yosefu abasaba noneho kwigurisha bo ubwabo bakaba bacakara baba bacakara babibata z'umwami farawo icyo Yozefu atigeze amenya ni uko buriya bubata bwari no kuzakora no kuri bene wabo yari kuzagira ingaruka kuri bene wabo babaye isirahere nabo bari bamaze kuza bageze aho bakaza hariya muri kera gihugu bazanywe n'inzara mu by'ukuri baje gushaka ibyo kurya ntabwo yigeze atekereza rero ko bizabageraho ingaruka ariko igihe cyarageze nabo bagirwa abacakara nyuma y'imyaka myinshi y'ubucakara biba biruhije cyane ko abantu bagizwe bo cyangwa se bagizwe abacakara biba biruhije ko batekereza ko bashobora kubohorwa ku itegeko iryo ari ryo ryose kabone nubwo ryaba ari ryoroshye kurusha ayandi bakaba basubizwa umudendezo bakaba bakwemerwa kuba barenga ku itegeko runaka nubwo ryaba ryoroshye kuri bo kubohorwa biba ari ibintu birenze intekerezo zabo mu by'ukuri muri iki kiganiro rero cya none rero tugiye kureba uko byagendekeye abisirahire uko imyaka yabo y'ubucakara yabagendekeye mu gihugu cya egypta uwo muri kumwe kuri iyi mikoro ni eric ruhangara mbere yuko dukomeza mu kiganiro cyacu reka nturarekire kubana nanjye muri iri sengecshu kwifatanya nanjye muri iri sengecshu uhoraho mani kumima ntishobora byose turagushimira urukundo rwawe rutangaje rwa ku bucakara bw'icyaha ariko kandi bibiri twereke uburyo abana bawe b'abisiraheli bagiye bagirwa imbata mu gihugu cya egypta ndetse hari benshi bajye bahura n'ibihe bibi cyane bibabaje ndetse byageze n'aho hashyirwaho itegeko ryo kubica ryo kubarimbura bagashiraho ariko witeka warahabaye nk'uko wagiye uhaba igihe cyose ku bana bawe bagiye banyura mu bihe bimeze nk'iby'abisirahire bagiye banyuramo ibihe by'akaga warakuze rero mana turakwinjiza kujya ngo uzubane natwe muri iki cyigisho udusobanurire utwereke uko dukwiriye kwitwara utwereka ubutumwa ushaka ko tumenya uyu munsi wa none tubisabye mu izina rya yesu amen ndakumenyesha ko ikiganiro cyacu cy'uyu munsi atari ibyiringiro by'umugisha nawe insanganyamatsiko yacu n'ubuhamya bwa munsi bw'ukuntu yarakutse jenoside yakorewe abaheburayo muri kino gihe rero cya bisi mu Egiputa imana yari ikeneye umuntu w'umuyobozi wari kuzafasha ubwoko bwayo kuba mu by'ukuri yashyira hamwe abisiraheri bose cyangwa se kuba yashyira hamwe ubwoko bwayo bukava mu bwihebe no mu buretwa maze bukajyanwa kubaho mu mudendezo yari ikeneye umuntu udasanzwe wo gusuhuza uriya mugambi wari udasanzwe ibyanditswe byera bigaragaza ko iyi mana ikeneye umuntu udasanzwe itegura n'umugore udasanzwe wo kuzategura uwo muntu ariko kuri munsi iyi nkuru ivuga ko mu by'ukuri imana yateguye itsinda ry'abagore ntabwo yateguye umugore umwe wo kumutegura wo kuzamutegura ahubwo yateguye itsinda ry'abagore bagombaga kuzategura uriya muyobozi cyangwa se uriya mugabo wagombaga kuzabingira akamaro mu gihe kizaza abisirahire bakorerwaga ivangura rikomeye bari bemerewe gusa gutura mu gace kamwe gatoya ko mu gihe gipfuta agace k'igosheni hahandi Yakobo umukurambere wabo yakoboye yasabye Farawo ubwo yasuhukiragayo kugira ngo atureyo umurongo wa karindwi w'igice cya mbere cyo kuva uravuga ngo abisirahiri barororoka barabyara cyane baragwira barakomera cyane buzura igihugu ubwo yabonaga abisirahiri barimo kwiyongera cyane Farawo yafashe icyemezo cyo kubagira imbata cyangwa se kubagira abacakara iki ni cyo cyemezo cya mbere kibi yabafatiye kubagira abacakara nubwo bakomezaga kugwira nubwo bari mu mirimo ikomeye ivunanye y'uburetwa yategetse mu by'ukuri ubwo yabonaga bimeze nabi cyane bikomeye bakomeje gukomeza kwiyongera farawo yarenze kuri icyo ngicyo cy'ubucakara ategeka ko habaho jenoside ntagira ngo mubwire yuko ubucakara ubwayo ni icyaha gikomeye cyane ni icyaha kibi cyane mu byaha bibaho ku isi kugira umuntu gica umucakara cyere icyo byabaga bivuze ntabwo yabaga akiri umuntu yabaga ahubwo ari ikintu yabaga ari igikoresho cy'uwamwigaruriye ashobora kumufata uko ashatse imbata hatazakoreshwaga imirimo y'uburetwa ndetse byaba ngombwa yashiyemo akaba yayica igihe ashakiye umucakara yashoboraga kwicwa nta ntagika nta nkurikizi zibayeho bikarangira bityo Farawo rero ni ko yabagenje ibyo birangiye hejuru y'ibyo noneho aravuga ati iby’ubucakara ndabona ntacyo bitanga yibwiraga yuko bazicwa n'imirimo y'uburetwa bagapfa bakenyutse bose bagashiraho ariko bonyine ntacyo bitanga ategeka ko bari iyo rwose bagashiraho yandi magambo yabakoreye yabakoreye nka jenoside kugira ngo abikore se byagenze bite ashyire mu bikorwa uwo mushinga mubisha yegereye mbere na mbere ababyaza yibwiraga ko nibica abana b'impinja babaheburayo ikibazo kizaba gikemutse mu kurimbura abana b'abahungu yibwiraga ko amaherezo ubwoko bwose bwari kuzima yibwiraga ko abakobwa bazaba bacakara mu ngo z'abanyegiputa cyangwa se bakazakingirwana n'abagabo b'abanyegiputa maze izina rya yisiraheri rikazazima burundu israel ntizongere kubaho ukundi abahiburane bazongere kubaho ukundi baba ko gukomeza guturana na israel imbere mu gihugu ari ukorora umwanzi ari ukwikururira umwanzi w'imbere mu by'ukuri iyo umuntu yarimbuye abana b'abahungu uba utekereza ko mu by'ukuri ni nkaho arimbuye ubwoko bwose abana be kuvuga ngo ntihazagire umwana w'uruhinja w'umuhungu ubaho niko nkaho mu by'ukuri yashakaga ko ubwoko bwose bushyiraho kuko aravuga ngo bizarangirana n'abakuru gusa hanyuma ntihazagira abandi bongera kubaho umuryango wa yakobo wagiye wiyongera ku buryo butangaje haba ku gihe cy'abakurambere cumi na babiri ni ukuvuga ba bahungu cumi na babiri ba yakobo ari nabo bakomotsweho nuriya muryango wose cyangwa se ubwoko bwose ndetse na nyuma yo gupfa kwabo abisirahire cyangwa se abakomoka kuri yakobo bakomeje kugwira cyane imigisha imana yaturiye kunyoka umuntu ku gihe kiremwa iboneka mu gitabo cy'itangira igice cya mbere umurongo wa makumyabiri n'umunani ngo nkororoke mugwire nkuzure isi ndetse n'imigisha imana yaje gusezeranya umukurambere aburahamu nyuma y'igihe nk'uko tuyibona mu gitabo cy'itangirira igice cya makumyabiri na kabiri umurongo wa cumi na karindwi ivuga ngo nzagwiza urubyaro rwawe ruhane n'inyenyeri zo mu ijoro kandi ruhane n'umusenyi wo mu kibaya cy'inyanja iyi migisha mu by'ukuri yasohoye ku buryo bugaragara ku isiraheli barimo bagwira cyane biyongera bagwiza amaboko kandi bagwiza n’ubutunzi nyuma rero yo kubona iby'uburetwa ntacyo bitanga mu kugabanya abisirahire faraon noneho yatangiye ubwicanyi yatangije ubwicanyi bukomeye cyane ni uko niko kwegera ababyaza bafashaga baheburayo kazi mu kubyara kubera ko ababyaza akenshi babaga ari abapfakazi cyangwa se abagore batabaga bafite abagabo cyangwa se abagore badafite amaboko badafite imiryango farawo yumvaga ko nta kuntu abantu nkaba nkabari yabo batazamwumvira ngo bashyire mu bikorwa itegeko rye bibiri riravuga ngo umwami wa yegiputa arababwira ati ni nimubyaza abaheburayo kazi mukabona bicaye ku ntebe babyariraho ntihavuka umuhungu mujye mu muhotora ariko nawe umukobwa abeho mwumvira iryo tegeko ribi cyane itegeko ribisha tuzirikane ko bariya babyaza bari bafite amazina ntabwo bari abantu bari aho ngaho gusa oya ubu bwari uburyo umwanditsi yakoresheje mu kugaragaza ko ari abantu b'ingenzi iyo bitaba ibyo yari kubita gusa ababyaza ariko yavuze ko bari babiri ndetse bakaba baritwaga shifura na puwa impamvu ari abantu b'ingenzi ku mwanditsi ni ukuvuga muhonse wanditse igitabo cyo kuva uko banze gushyira mu bikorwa itegeko ry'umwami mose niwe utanga ubu buhamya ubwe ariya mazina yabo ntabwo mu by'ukuri ari abanyegiputa ahubwo ni amazina bita mu ndimi z'amahanga semitike ni ukuvuga indimi z'abakomokaga kuri shemu umwe mu bahungu ba noa mu gihe abanyegiputa bo bakomokaga kuwitwaga hamu undi muhungu wa noa witwaga hamu ari nawe wakomotsweho n'abirabura indimi zabo zikaba ari indimi z'abahamite nk'uko zitwa mu ndimi z'amahanga mu rurimi rw'igifaransa mu bakomotswe kuri hamu rero niho hakomotswemo n'uwitwaga kushi ari naho hakomotse abirabura izina shifura rero ry'umwe mu babyaza risobanura ubwiza yuti cyangwa se bote naho izina rya rya puwa uriya mubyaza wa kabiri naryo rikaba risobanura ubwiza cyangwa se umuntu ugaragara neza cyane cyangwa se umuntu ufite uburanga abandi magambo bose bari ba nyiraburanga kandi abanditsi bamwe bavuga yuko bariya babyaza bombi shifura na puwa bari umukobwa na nyina umwe yari nyina wundi kandi nanone bariya babyaza barabaheburayo kazi kubera iki barabaheburayo kazi kandi bakaba barahawe itegeko ryo kurimbura bene wabo bariya babyaza bibiri bivuga ko ngo bubahaga imana niyo mpamvu batakoze ibyo bategetswe n'umwami wa y'igiputa nko ku murongo wa cumi na karindwi wakira kira gice cya mbere cyo kuva ubivuga mu muco wa kera byari bisanzwe iyo umuntu yabyaraga umwana mu by'ukuri akabona atamwishimiye cyangwa se akabona atamunyuze yaramujugunyaga ngo apfe cyangwa se akamushyira aho hari buribwe n'ibisiga byo mu kirere cyangwa se inyamaswa zo mu gasozi uko niko babigenzaga cyane cyane mu bapagani mu batazimana rero iriya tegeko ry'umwami rero mu by'ukuri riragaragaza umuco wa gipagani wari uriho mu gihugu cya igiputa uriya ni umuco wakoreshwaga mu kurimbura abanzi b’igitsina gabo niko byagendaga mu muco wa kera mu burasirazuba bwo hagati habagaho umuco wo kurimbura abagize igitsina gabo maze abagore n'abakobwa bagahatirwa kuba abacakara bo mu ngo zababigaruriye uko rero niko na farawo yabitekerezaga ko ariko bigomba kugenda mu ntambara nyinshi za kera zo kwigarurira ibihugu abagabo bose bicishwaga inkota niko byagendaga maze abagore akenshi bakundaga kubareka bakabaho maze bakabigarurira abagabo ba banesheje icyo gihugu bakabigarura bakabagira abagore babo cyangwa se bakabagira abaje babo bishoboke rero ko farawo yari afite umugambi wo kugumana abagabo n'abasore cyangwa se abana b'abahungu bamaze gukura maze akabakoresha mu mishinga ye y'inyubako yari afite ariko agakora ku buryo ubwoko bw'abaheburayo buzarangirana nabo bagashiraho ntihazagire abandi bazabaho mu kuvuga ngo abana b'impinja b'abahungu bazapfe barimburwe hanyuma abakobwa babeho farawo yatekerezaga ko ntihapfa abana b'abahungu ntihazongera kuboneka ababyara ababyarabaheburayo bakuru babo cyangwa se base nibamara gusaza bamaze gukora mu mishinga y'inyubako cyangwa se gukoreshwa mu buretwa bagasaza bagashiraho ntibazabona ababazungura kuko abana babo b'impinja bazaba barapfuye bityo ubwoko bwose bwa israel buzaba burangiye yatekerezaga ko mu by'ukuri azaba ari uburyo bwo kuvandaho umwanzuro w'imbere mu gihugu wo kumwikiza maze kandi muri buriya buryo bwo kugumana abana b'abakobwa faruwa yatekerezaga ko ari uburyo bwo kubonera ingo z’abanyegiputa abacakara b’abagore cyangwa se abaja abakozi badahembwa bazajya bakora imirimo mu rugo nta gihembo bareba ibyaza rero babaheburayo kazi batinyaga imana nk'uko twabibonye bari bazi neza ko imana yabuzanije kwica nubwo bashobora kuba batari bumva amagambo yanditse mu mu mategeko icumi y'imana nubwo batari barumvise itegeko rya gatandatu ryo mu mategeko cumi rivuga ngo ntukice bari bamenyereye amabwiriza yavugaga ngo uvushije amaraso y'umuntu amaraso ye azavushwa n'abantu kuko imana yaremye umuntu ufite ishusho yayo aya magambo aboneka mu gitabo cy'itangiriro mu gice cya cyenda mu rugo wa gatandatu reka nkubwire inshuti wowe umurikiye yuko kuri kiriya gihe gihe ababyaza bahabwaga tegeko kiriya gihe imana yari itaratanga amategeko cumi ku musozi sinayi iyaha mohose hari hasigaye imyaka myinshi cyane kugira ngo ibyo ngibyo bibeho ariko nubwo itegeko ryo ribuzanya kwica ryari ritaratangwa mu nyandiko ryari rizwi mu mitima abantu bari barizi mu mitima nkuko tubibona ahangaha mwitangiri igice cya cyenda umurongo wa gatandatu abantu bari bazi ko kwica cyangwa se kuvusha amaraso y'umuntu ari bibi cyane kuko umuntu yaremwe ku ishusho y'imana nta muntu rero ukwiriye kumukoraho bariya byaza batinyaga imana kuruta uko batinyaga umwami w'umunyagitugu nka Farawo. bumviraga imana kuruta uko bumvira abantu nkuko igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa kibivuga mu gice umurongo wa cumi n'icyenda kandi nanone nkuko icyo gitabo gikomeza kibivuga ibikwiriye no kumvira imana kuruta abantu nkuko tubisoma mu byakozwe n'intumwa igice cya gatanu umurongo wa makumyabiri n'icyenda mu bihe byose igihe umwana w'imana aho agonganye n'itegeko rimuhatira gukora ikintu kinyuranyije n'itegeko ry'imana rimuhatira gukora ikintu kinyuranyije n'indangagaciro za gikristo asanzwe agenderaho igisubizo n'ikiriya ngo igikwiriye no kumvira imana kuruta abantu bareba byaza b'intwari batinyutse gusuzugura itegeko ry'umwami gutinya abantu mu by'ukuri bigira abantu inzira karengane mu gihe runaka ariko gutinya imana bizana umutuzo mu gihe cy'imivurungano kandi bikazana amahoro imbere y'akaga kica akaga karimbura bikazana amahoro umuntu akabanera imbere y'akaga ariko mu by'ukuri afite amahoro mu mutima ibi rero bishoboka ko ari aribyo bihe bariya baheburayo kazi babiri bababyaza bari bafite inshingano iremereye ku bitugu byabo bari barimo ubwo batunganywaga ngo basobanure impamvu batashoboye gukora ibyo basabwe bisobanuye ngo se basubije iki ubwo babazwaga gutanga raporo byagenze bite bibiri rero ngo umwami wa egiputa ahamagaza abo babyaza arababaza ati niki cyatumye mukora mutyo mukareka abahungu bakabaho kuki nkomeza kubona abana b'abahungu babareburayo batembera hirya no hino ubwana bw'ubuhungu bucaracara kandi iri tegeko maze iminsi nditanze byagenze bite ni uku ngo ababyaza basubiza faraho bati nuko kazi batamera nk'abanyegipfutakazi gukora abanyambaraga bakabyara umubyaza atarabageraho ibi tubisoma ku umurongo wa cumi n'umunani n'uwa cumi n'icyenda wakira kiriya gice cya mbere mu yandi magambo ni nk'aho bamubwiye bati ''widusaba kugira icyo dukora'' ibyo wadusabye twabonye bidashoboka kuko tugerayo byarangiye tugerayo kazi bamaze kurangiza kubyara kare abaheburayakazi nta gushidikanya nabo basabwaga gufatanya n'abagabo mu mirimo yo mu mirima yo ku gasozi imirimo y'uburetwa kubera ko bari bamenyereye rero imirimo no gukora cyane ku gasozi mu by'ukuri ntabwo byari ukuri ko no kubyara nabyo byari biboroheye ariko bo bari bakomeye bari bafite isumbwe kurusha abanyegipfutakazi aho abanyegipfutakazi bagomberaga ababyaza babigize umwuga cyangwa se babihuguriwe kugira ngo babafashe mu kubyara ubwo rero bariya babyaza babwiraga farawo uko bimeze impamvu batabashije kubahiriza n'iriya tegeko rye farawo ntabwo yigeze abagisha impaka yemeye buriya busobanuro bwabo biratangaje ariko mu by'ukuri ntibyagombye ntabwo yagombye kwemera ubusobanuro bamuhaye burya abagabo kenshi ntabwo abagabo benshi ntabwo basobanukiwe n'iby'abagore by'umwihariko ibijyanye n'ubuzima bwabo bw'imyororokere uko imibiri yabo ikora iby'imihango ngaruka kwezi n'ibindi byose n'ibindi ntabashije kurondora ndetse no kubyara ntabwo abagabo benshi babisobanukiwe urugero bibiri ya iduha n'urwitwa garabani zebukowe yakobo isiraheli igihe kimwe uriya ngo yabuze ibigirwamana bye cya gihe ubwo yasezereraga yakobo umukwe we yakobo ngo atahe n'abagore be ni ukuvuga abakobwa barabane reya na narasheri ndetse n'ishorekeze ndetse n'abana be ngo umukobwa we umwe witwaga rasheli yibye imana za se arazijyana muri icyo gihugu yari atashyemo kigiye kuba igihugu cye iwabo wa yakobo iwabo umugabo we n'abandi rero ntiyamenye ko umukobwa w'irasheli ari we wari watwaye ibigirwamana bye watwaye imana ze ni uko akurikira yakobo azi ko ari we wazibye akazitahana ubwo yabageraga ahubwo yabafatiraga mu nzira ari kumwe n'ingabo ari kumwe n'abarwanyi be bari bajyanye abagaragu be nyakubu yamuhaye uburenganzira ngo abasake hose maze uwo ariwe uzisanga nibyo bigirwa amana apfe nasheli yari abizi neza ko ari we ubifite ufite biriya bigirwa maze abona ko agomba kugira icyo akora vuba na bwangu kugira ngo batabimusangana ubuzima bwe bukaba bwajya mu kaga nuko ibyo bintu ngo bishyira munsi y'ikintu cy'uruhu bicaragaho ko iyo babaga bari mu kugendera ku ngamiya cyangwa se ikintu cy'uruhu barambika hejuru ku mugongo w'ifarashi bakayigenderaho ni uko aragifata agishyira mu ihema rye hanyuma iz'amana zase azishyira munsi ni uko azicara hejuru yicaye kuri icyo kintu nyine kimeze nk'intebe baterekaga ku mugongo w'ingamiya bayigenderaho ubwo rero abandi yamugeragaho ni ukuvuga se gasheri yakomeje kwicara maze abwire asati nundi akarere databuja yuko ntaguhagurukiye ni uko ndi mu mihango y'abakobwa aya magambo tuyasoma mu gitabo cy'itangiriro mu gice cya mirongo itatu na kimwe umurongo wa mirongo itatu na gatanu mu by'ukuri yamukangishije ko ari mu mihango yabivuze yizeye ko nta mugabo watinyuka gusaka umugore uri mu mihango kandi mu by'ukuri byaramuhiriye rabandi yahise asubira inyuma arahunga nkuko rasheli yari abyizeye ko mu by'ukuri atatinyuka kuhegera kwegera aho ari kandi ari mu mihango ibintu nka biriya rero ni nabyo byabaye kuri farawo Farawo ntabwo yari azi ibyo kubyara nta nubwo yari abifitiye amatsiko ngo abashe gusobanukirwa ngo maze ngo yise ubundi bigenda bite farawo nta nubwo mu by'ukuri nubwo yari umwami w'igihugu gikomeye cyane kinini nka Egiputa ntabwo yari yakingiye kudasobanukirwa kuranga abagabo abagabo hafi ya bose ku bijyanye n'ubuzima bw'abagore cyane cyane ubuzima bwabo bw'imyororokere cyangwa se uko imibiri yabo ikora ku bijyanye n'imyororokere kugeza rero ubwo bariya babyaza bamubwiraga ko abaheburayo kazi ari abanyambaraga bakaba babyara vuba nta mubyaza ubakozeho ni ukufaraho akabyemera yabyemerewe ko babimubwiye abifata gutyo nk'uko ahariho abagabo benshi baba badasobanukiwe nyine kubera ko abaheburayo kazi bar'abanyambaraga mu by'ukuri bar'abanyambaraga koko ntabwo akenshi bahamagaraga ababyaza babigize umwuga ntabwo ababyaza bari bakenewe cyane kuko umugore uwo ari we wese wo mu muryango yashoboraga gufasha mwene wabo ukeneye ubufasha mu gihe cyo kubyara bitabaye ngombwa kwitabaza bariya babyaza b'umwuga ibi rero birasobanura impamvu ababyaza bari babiri gusa maze bakaba ari bo bafashaga ubwoko bwose bw'abaheburayo kandi bwari bwinshi bwari bumaze kugwira cyane buri muryango wose wabaga wifitiye umubyaza wo mu muryango ku buryo batari bakeneye bariya babihuguriwe cyangwa se bahawe ako kazi ko gukora izo nshingano bariya babyaza bigometse mu by'ukuri ku itegeko rya shebuja abahangaye ububasha bwa Farawo maze imana irabagororera cyane ku bwakira gikorwa bakoze bibiri navuga ngo imana igirira neza abo babyaza ubwo bwoko buragwira burakomera cyane kandi kuko abo babyaza bubashye imana ibahura urubyaro baba imiryango uko niko tubisoma mu gitabo cya mbere cyo mu gice cya mbere cy'igitabo cyo kuva murongo wa makumyabiri nuba makumyabiri n'umwe imana yarabagororeye cyane bareba byaza kubwo kwizera kwabo bazibaha imiryango ndetse ibakomereza uruhererekane irarubungabunga uruhererekane rw'ababakomokaho imana yararubungabunze mu kwirengagiza itegeko rya kinyamaswa ry'umwami ukomeye bafashije mu by'ukuri mu kubaka imiryango ya isiraheli maze imana nayo yubaka imiryango yabo iyo umuntu agiye mu by'imana nayo ijya mu bye iyo umuntu akoze inshingano imana imushakaho byanze bikunze imana nayo igira icyo umukorera bariya babyaza bakize ubuzima bwabo mu kaga kugira ngo bakize ubwoko bwabo nyamara bariya bantu bari abantu b'abapfakazi bari abantu badafite abagabo ariko mu by'ukuri imana yarabazamuye cyane bemeye kwitangira ubwoko bwabo bemera no kuba bahara amagara yabo bibaye ngombwa ariko imana yarabazirikanye cyane tuzi amazina yabariya babyaza ariko ntabwo tuzi abagabo babo ni muri ubwo buryo rero ibabara nk'abakuru b'imiryango yabo isiraheli ishobora kuba itari yiteguye kwakira ikintu nka kiriya ntabwo imiryango ya isiraheli yari yiteguye kwakira umuryango uyoborwa n'umugore uhagarariye n'umugore kuko umuco wa kiriya gihe utashoboraga guhuzwa n'ikintu nkakiriya no muri iki gihe cya none mu bihugu byinshi ntabwo akunze kubaho umugore ufatwa nk'umukuru w'umuryango ariko nk'uko umwanditsi wahumekiwemo abivuga imana y'ahaye imiryango yabereye ababyaza imigisha cyane none uyu munsi wa none tuzi imiryango yabo kubw'amazina yabo gusa ariyo shifura na puwa ntabwo amazina y'abagabo babo azwi ariko imiryango yabo izwi ku bwa shifura na puwa kuko babayidashyikirwa bakoze igikorwa cy'ubutwari nguko rero uko imana igororera umuntu wese wemera kuba yashyira ubuzima bwe mu kaga ngo akize ubwa bagenzi be cyangwa se ngo arokore ubuzima bwa mugenzi we ineza tugirira bagenzi bacu nshuti yanjye wowe nkurikiye muri aka kanya habwa igenda ubusa ntabwo ihera abanyarwanda bajya bavuga ngo ineza uyisanga imbere ariko na bibiliya niko ivuga burya iyo tugiriye mugenzi wacu neza iyo dufashije mugenzi wacu cyane cyane igihe hari kaga buriya ni Yesu ubwe tuba tugiriye neza hari ingororano rero ku bantu bitangira bagenzi babo bakabagirira neza nubwo umuntu atabona ingororano muri ubu buzima bwa none nubwo umuntu atagororerwa muri ubu buzima bwa none hari ingororano y'esu abiki abantu b'intwari b'ibihe byose bagiye bitanga bagakora ibishoboka byose ngo abandi babeho cyangwa se ngo barokoke akaga cyangwa se ngo babeho neza izo ngorano zizatangwa umunsi umwe vuba bidatinze mu gihe kiri imbere ubwo kirito azabagarutse shutiwe rero twahure muri iki kiganiro uyu munsi wa none reka dusubikire ahangaha tubonye umugabane wa mbere w’ubu buhamya bwa munsi bw'ukuntu yarukutse jenoside yakorewe umuryango we cyangwa se ubwoko bwe bw'abaheburayo ubutaha tuzareba umugabane wa kabiri sinzakubure naho ubutaha rero wari kumwe na eric ruhangara mu gusoza ndagusabira ngo imana yanjye ibane nawe iguhe amahoro no mu kandi gutera umutima w'ubutwari wo kuba wakwitangira bagenzi bawe ndetse ukaba wageza n'aho uhara ubuzima bwawe kugira ngo abandi babeho icyo ni cyo gikorwa yesu yakuze dukwiriye rero kugira ikirenge muke imana ibitubashishe ni nawe mu izina rya yesu amen